Nanone reka mbasuhuze kandi mbifurize ikaze abakunzi ba Rerwema Solutions Channel. Ndabashimiye kuba mwitabira ibiganiro byacu bya buri munsi aho muherereye hirya no hino ku isi, haba muri Afurika, aha mu Rwanda, i Burundi, muri Amerika, i Burayi, muri Australia, ku migabane yose iherereye muri iyi si. Ahari umuntu wese uvuga ururimi rw'Ikirundi n'Ikinyarwanda tumuhaye ikaze kuri Rerwema Solution Channel. Tubifurije imigisha n'amahirwe mu byo mukora byose. Nimwe mudutuma dukomeza kugira motivation y'ibyo dukora, ibyo tubategurira umunsi ku munsi. Abantu bashya kuri uru rubuga tubahaye ikaze ry'umwihariko, turabakiriye tubasaba ngo mukande subscribe. Nimumara gukanda subscribe, mukore ku nzogera ihari, mufungure muhitemo ibiganiro byose kugira ngo ntimucikanwe n'ikingirakamaro cyose twabategurira, kandi mujye muba aba mbere kubibona. Ni byiza kandi gukora share, ugapostinga kuri wall yawe ya Facebook, ya Instagram, LinkedIn, kuri WhatsApp, abantu bose ibi byiza bikabageraho nk'uko tubategurira tushyizemo ubuhanga bwinshi kugira ngo byibuze bibagirire akamaro binakagirire abazabakomokaho. Tumaze iminsi rero turi mu rugendo twatangiye rw'intambwe 15 zituma umuntu ava mu bukene akagera ku bukire n'ubukungu butajegaje. Ku munsi wa mbere nkomeza kwibukiranya namwe abo twatangiranye, twarebye ukuntu umuntu ahitamo intego isobanutse iri smart agomba kugeraho mu gihe runaka, kandi akabasha kuyigeraho anyuze nyine muri steps zose twababwiye ku munsi wa mbere. Umunsi wa kabiri twabonye uburyo ya ntego bayicagaguramo uduce mu bitewe bakurikije igihe babihaye, yaba mu myaka, haba mu mezi, ndetse n'ibyumweru, no buri munsi agace kawo kakajyaho. Ku munsi wa gatatu turebera hamwe uburyo nyir'intego agomba kwegeranya ubumenyi bwose akiga bujyanye n'iriya ntego akabwibikaho rwose. Ku munsi wa kane twabonye ko ari ugukora buri munsi agace kahari uwo munsi, ukagakora kandi kakarangira, katarangira ukamenya neza yuko ejo uzakora double, karangira kare ugahita ufata n'iby'ejo ugatangira ugakora, nta gihe cyo gupfusha ubusa muri uru rugendo turimo. Ku munsi wa gatanu rero tubona yuko ari ngombwa gusevinga amafaranga. Twabonye uburyo burambuye saving, kuzigama. Twabonye neza ko amafaranga atajya agira urundi rurimi amenya, keretse ngo nzigama uyu munsi nanjye ejo nzakurengera. Ku wa gatandatu rero, ku munsi wa gatandatu twarebye intambwe y'ejo. Nababwiye intambwe noneho yo kuva mu bukene bw'amadeni, kuvana amadeni imbere yawe kuko ari ryo zitiro, ari ryo zingiro ry'ubukene twikururamo buri munsi. Ni rwo ruzitiro rutubuza kwambuka ikiraro kiva mu bukene kigana mu bukire. Iyo yari catch up, turagira ngo turebere hamwe rero intambwe y'uyu munsi. Uyu munsi turarebera hamwe uko ugomba kwimenyereza kubaho mu bukene, kabone nubwo ifaranga ryaba ryatangiye kuza, kabone nubwo waba ubona amafaranga yaraje uyafite, ariko igihe cyose utaraba umukire kirazira. Komeza wimenyereze kubaho nk'umukene kugira ngo ubashe gutera imbere mu buryo bwimbitse. Ubukene bw'akarande ntabwo ari isezerano, hari uwabiririmbye, kandi ntabwo ari icyaha, ndetse n'ikosa ryawe kuba warabuvukiyemo. Ikosa ryaba kubugumamo no kubusaziramo, niko umuherwe Bill Gates yavuze. Ntabwo rero ibi biganiro bategurira ari ibiganiro bireba abakene, oya.
nabo hagati abaciriritse birabareba n'abakire ndetse birabareba kugira ngo barusheho gukira naho uzabyima amatwi azahanantuka ave mu bukire yisange mu butindi nyakujya ntabwo byaba ari ubwa mbere bibayeho buri muntu wese mu basubscribers bankurikiye banteze amatwi n'amaso azi byibura umuntu wigeze gukira akaba nka mirenge ku ntenyo yarangiza ubu akaba yarakennye yaragiye hanyuma y'abandi bose ku mpamvu izi cyangwa ziriye ariko biragatsindwa iyo bitewe no kutamenya kwisanga uri umukire hanyuma kutagira ubwenge bujyanye n'ubukire bukagucika bwagucika ukazisanga mu bukene bw'akarande noneho ntabwo ari ubwa mbere na Bibiliya itubwira abantu bigeze gukira cyane ku mpamvu imwe cyangwa iriya bakaza gukena Yobu nicyo cyitegererezo ku basoma Bibiliya ku bantu bazi Imana bayoborwa n'ukuri kw'ijambo ry'Imana Yobu nicyo cyitegererezo ku bantu bigeze gukira hanyuma bakaza gukena byamugendekeye gute ni umugabo wabayeho mu gihugu cy'iburasirazuba ahantu ntazi uko hitwa ubu ngubu cyakora mu gihe cya Bibiliya nyine ngo hitwaga Usi icyo gihugu cyitwaga Usi Iki gitabo cya Yobu abahanga mu bya teoloji bemeza yuko ari cyo gitabo cyaba cyaranditswe mbere y'ibindi byose bigize Bibiliya. Uyu mugabo rero yari umuntu w'umutoni ku Mana kuko yarayubahaga cyane akagendera mu kuri akaba umukiranutsi. Yarakomeye ngo niwe muntu wari ukomeye nta wundi muntu bari babashije kumugereranya nabo mu iburasirazuba bwose. Nuko rero yaratunze intama yaratunze imikumbi y'intama myinshi yaratunze ingamiya nyinshi yaratunze amapfizi menshi yaratunze inyamaswa z'ubuko byo bwose zihinga hanyuma yarafite na n'urubyaro Imana yari yaramuhiriye imuhabana barindwi b'abahungu n'abakobwa batatu kandi aba bahungu ngo bageraga gutya bagahora buri wese yitegurira ibirori ku munsi yahisemo agatumira benese n'abashiki be uko ari batatu bakaza gusangira muri ibyo birori nuko igihe kimwe kiza kugera ubwo abana b'Imana ngo bagiye gushengerera Uwiteka Satani nawe arakurikira agendana nabo None Imana iti Satani urajya he mvuye kuzerera no kurambagira isi mvuye kurambagira isi no kuyizereramo ati se Imana iramaze iti witegereje umugaragu wanjye Yobu uburyo akiranuka n'uburyo yita kukubaha izina ryanjye Satani ati arahigima nyine agahinda karamwege ati ugira ngo se Yobu yubahira Imana ubusa ntabwo Yobu yubahira Imana ubusa ahubwo waramuhiriye wahiriye imirimo y'amaboko ye ni naryo sezerano tugira abana b'Imana ngo niwubaha Uwiteka imirimo y'amaboko yawe yose Uwiteka azayiha umugisha nuko Satani ati wahiriye imirimo y'amaboko ye none aratunze aratunganiwe ntabwo rero yakubahira ubusa tunga akaboko ukore ku butunzi bwe bwose maze urebe ko atakwihakana ari imbere yawe uko Imana rero kuko yari yizeye umugaragu wayo bwira Satani ati icyo ntaguhaye ni umubiri we n'ubugingo bwe ntukoreho ibindi byose genda ubigenze uko ushaka Yobu nta makuru yari afite y'ibyo biri kuba y'iyo migambi nuko ngo ndetse iyo cyo yakoraga ahubwo ko yari azi ko abana be bakunda kwinezeza na vino n'iki byose mu iyo minsi mikuru yabo iyo yaheturaga yafataga ibitambo bingana n'uko bangana ibitambo byose akajya imbere y'Uwiteka akasaba imbabazi z'ibyaha byabo
kuko yatekerezaga ati wenda hari baba mu mitima yabo bacumuye ku Uwiteka Imana yanjye. Agiye kubona rero abona intumwa iraje iramubikiye ati za ntama twagiye kubona tubona Abakarudaya baraje bigabamo imitwe y'iniyi barazigabanya barazitwara bicishije n'abagaragu bawe inkota. Ingamiya nuko bose baraza barabika kugeza ubwo bamubikiye abana be bose bari mu nzu y'umwe mu bahungu mu minsi mikuru ati umuyaga witandukanyijemo ibice bine mu mfuruka zose z'inzu urayihirika irabagwira bose barapfa ni njye njyenyine warokotse kuza kubikubikira. Yobu rero asigaye ate? Asigaye zero kandi yari umuntu w'umuherwe w'umukire utabona ubumugereranya nawe mu burasirazuba bwose. Nuko ariko Yobu kuko yubahaga Imana yaravuze ati amagambo aboneka muri Yobu igice cya mbere ku murongo wa 21 ati navuye mu nda ya mama nambaye ubusa nzasubira rero no mu nda y'isi ntacyo nambaye. Uwiteka niwe wabimpaye, Uwiteka ni nawe ubintwaye, izina rye ryubahwe, izina ry'Uwiteka rihimbazwe. Iki rero izi mbaraga niryo tandukaniro by'abakire bafite ubukire nyabwo buva ku Mana kandi bakabwubahisha Imana, niryo tandukaniro ryabo n'abatindi n'abakene n'abanyabyaha. Waba utunze waba udatunze byose ubutunzi nyakuri n'ukumenya uri mu mutima wawe Imana ishobora byose ko ari yitegeka akaboko kayo kagakiza cyangwa kakanyaga igabira uwishatse uwe yanze ikamunyaga si ukumwanga urwango rundi ahubwo n'ibigeragezo nk'ibi bya Yobu bibaho ibibi byose biva ku mwanzi Uwiteka ni nkomoko niwe source y'ibyiza byose tubona ariko ntabwo ajya yanga ko ibibi bitugeraho gusa yadusezeraniye kubana natwe no muri ibyo bibi akaturinda ni nako yarinze Yobu yewe sinirirwa njya ku gice kindi gikurikira aho Yobu ya Satani yabonye atsinzwe Yobu akanesha yasabye noneho ko yakora no ku buzima ku magara ye umubiri akawukoraho Imana iranabyo yaramwemereye sinirwa mbijyamo cyane ariko yaramurinze nanone gukora ku bugingo bwe. Muri byose Yobu mukomeze musoma icyo gice cyose cya Yobu muzabona ukuntu byarangiye agororewe inshuro nyinshi ibyo yari afite mbere ndetse yabyaye n'abandi bana aratunga aratunganirwa. Kubera iki kubaha Uwiteka ngo nibwo bwenge kandi no kuva mu byaha niko kujijuka. Uyu munsi tuganiriye iki kintu kugira ngo abakire nabo bumve ko ibi biganiro bibareba bumve ko ku mpamvu imwe cyangwa iyindi ubukire bafite bushobora kuyoyoka bugahinduka zero. Uhindutse zero rero ntabwo ikuba gicitse ukomeza kwiringira Uwiteka ndetse kurusha mbere kuko niwe ushobora byose niwe mugenga wa byose dore ko n'isi n'ibiyuzuye byose ari ibye izina rye rishimwe. Reka rero twatake n'ingingo yacu y'uno munsi ngo kwimenyereza kubaho mu bukene kabone nubwo waba ubona ifaranga ryatangiye kuza cyangwa ryaje upfa kuba nawe ubizi neza kutaraba umukire. Menyera kubaho ubuzima buciriritse ibi nibyo niwo mutego abantu bari muri middle class abaciriritse ni ukuvuga batakira abakene ariko batakiri n'abakire niho hahandi abakozi bakorera umushahara twabonye bisanga muri iki cyiciro giciriritse niwo mutego bagwamo maze aho kugira ngo bazamuke bawuve bave muri uwo murongo bajye mu bakire
ahubwo ugasanga abagira Imana n'abaguma aho ngaho benshi mu bagira ibyago bararundumuka bakamanuka noneho bagasanga bakene bakazaba n'abatindi nyakujya iyo bagize ibyago byo kubura wa mushahara ya source imwe bari basanzwe bafite. Uyu mutego uterwa nuko iyo umuntu atangiye kubona amafaranga ahita hindura imibereho agahindura yaba inzu yabagamo yaba ibitanda yaryamagaho yaba myenda yambaraga yaba umva akagenda akambara nyine nk'abakire amafaranga yose akagendera mu myambaro no kwigaragaza ngo abantu bandebe twabonye yuko gufata amafaranga rimwe na rimwe atari nayawe ukayaguramo ibintu bihenze ugira ngo unezeze rubanda rutakwitayeho ari icyaha gikomeye. Ni icyaha gikomeye kuko ubufata ibitari ibyawe kandi uzishyura wiyushya kuya ukabiguramo ibintu bidakenewe bitari necessaire. Kandi impamvu nyamukuru ntayihari ari ukugira ngo gusa abantu bakurebe gusa birangiriraho ngaho nta kintu biri bwinjize. Kumenyera kubaho nk'umukene ni ukumenya kubaho neza ubuzima buciriritse ariko bufite agaciro bukumiye mu mahame umunani ngiye kukubwira y'ingenzi ugomba kubahiriza niba bishoboka. Ikintu cya mbere, ukwiriye kurya neza. Kurya neza ntabwo ari ukurya amafiriti n'inyama. Kurya neza ntabwo ari ugusohokera mu maresitora ahenze. Kurya neza ni ukumenya iby'ingenzi ari byo ibyubaka umubiri, ibiwutera imbaraga, ibiwurinda indwara n'ibinyamavuta biwutera ubushyuhe bugahora ku gipimo kiringaniye. Ibyo rero byose birashobora kuboneka kandi cyane ku mafaranga makeya ukabyitegurira neza. Hari abantu benshi bigisha guteka kuri social media, kuri internet, hose muzabibona. Niyo waba utabizi urashobora kwiga guteka ibiryo biciriritse kandi nyamara muri byo ari bikungahaye kuri izo ntungamubiri z'uburyo bune maze kubabwira. Icyo nicyo kintu cya mbere kiranga umuntu ushaka kuba umukire. Nta kindi gishoro kibaho keretse kubyuka mu gitondo ukinanura ukazunguza umutwe ukumva ahantu hose uri muzima. Nicyo gishoro cya mbere gikomeye abandi bose baba babuze bagiye kwa nyamutezi kuzimu. Rinda rero amagara yawe abe mazima ukoresheje ibintu umunani ngiye kukubwira. Icya mbere maze kukikubwira ko ari indyo yuzuye kandi iciriritse idahenze wateguye wowe ubwawe mu rugo iwawe. Irimo ibyubaka umubiri, irimo ibirinda indwara, irimo ibiwutera imbaraga n'ibinyamavuta. Ibinyamavuta ntabwo ari ingenzi cyane kuko bishobora kuboneka muri ibi bitatu ba wariye akandi nakinyongera ariko ukabijya ku rugero. Murye ku rugero kuko nanone kurenza urugero nanone byangiza ubuzima. Iyo yari ingingo ya mbere n'ibwirizwa rya mbere mu byo ugomba kwitondera kugira ngo urinde amagara yawe maze ubashe gutera imbere. Kuko nanone guhora kwa muganga urwaye ntabwo ari byo bizakujyana muri izi ntambwe turimo ngo uzabe umukire. Ari igihe kirahatakarira, ari amafaranga arahatakarira. Iyo wagiye mu bitaro noneho resources ziba nyinshi cyane zikugendaho n'abakugemurira n'abakurwaza bose cyane cyane hatakarira igihe
nicyo kintu umuntu atakaza bwa mbere ari nacyo kindi gishoro gikurikira kikurikira ubuzima kuburi muzima gishoro kindi gikurikiraho ni igihe twagiye umaze kumenya yuko kurya neza indyo yuzuye ari ihame n'ibwirizwa rigenga ibingi kindi ukurikizaho ni ukumenya gukora imyitozo ngororamubiri imyitozo ngororamubiri ni ingenzi cyane mu mibereho yawe ndetse uzagira akamenyero ko kuyikora buri munsi niba bigushobokeye abahanga babongereza mu muco wabo baravuga ngo nutrition is the king exercise is the queen when you combine those two things you have a kingdom at your home ngenekereje mu kinyarwanda baravuze ngo kurya neza bigereranywa nk'umwami gukora imyitozo ngororamubiri bikagereranywa nk'umwami kazi ubigize byombi wawe hahita haba ubwami ngaho rero mugira ubwami mu rugo ibwirizwa cya gatatu ni rikwiriye kugikwiriye kugendera ngira ngo ubuzima bwa bugende neza noneho nukunywa amazi kunywa iki amazi buri munsi uyu mubiri wacu bibiri bya gatatu byose 70% bigize umubiri wacu na amazi gusa hanyuma umubiri n'amagufa bisigaye n'amaraso bikagira kimwe cya gatatu cyangwa se 30% ikibisigaye byose ukwiriye rero kunywa amazi amazi ni isoko y'ubuzima amazi ni yatuma dutekereza neza ubwonko bwacu bugakora ibyo bugomba gukora byose kugira ngo umunsi wacu ugende neza nkuko wagombye kumera amazi ikibwiriza rya kane ibwirizwa rya kane ugomba kwitondera ni imirasire y'izuba ririya zuba mureba ritabayeho nta buzima bwaba mu binyejana byinshi cyane byabayeho na mbere ya Yesu izuba ryarasengwaga nk'Imana kuko ritanga ubuzima ariko sinkubwiye ngo urisenge wowe warajijutse urasobanukiwe izuba riri mu biremwa ntabwo rikwiriye gusengwa gusa menya yuko imirasire yaryo ari ingenzi kuri wowe n'umuryango wawe nibimera yewe n'ibyaremwe byose bitabonye izuba ubuzima bwaba ari zero so jyugira iminota yo kujya kuzuba murabona yuko iki kiganiro ndi kugikora izuba rigana mu kurenga ryarindi bita irya kibera inka hari icyo bisobanuye iri zuba ku mubiri wacu ku buzima bwacu ni ingenzi kandi ni ryiza ubyumve iyo rikoze ku mubiri w'umuntu uhita ukora vitamine D iyo vitamine D ntabwo bayirya mu biryo ahantu bayinywa mu mazi cyangwa mu nzoga oya nta cyayi kibamo vitamine D ahubwo izuba iyo rirashe ku buzima bwacu buhita bwo bukora vitamine D hanyuma igakomeza amagufa nuko amagufa kandi niyo skelet niyo ibindi bice byose by'umubiri bijyaho bikikorerwa n'amagufa tukabasha gutambuka tukamuvinga tukaryama tukabyuka kandi ntitubashe kugwa rinda rero amagufwa yawe kuko niyo ubuzima bwawe bundi abuhetse yarindute wita ku mirasire y'izuba izuba rya mu gitondo iminota 30 cyangwa se nk'iri rya nimugoroba iminota 30 ibihagije kugira ngo ubufite ubuzima bwiza ako kari ingingo
nibwirizwa rya kane rya gatanu menya kwirinda kwirinda mu bibaho byose ni ibintu binaniye abantu ubu turi kuri guma mu rugo kugira ngo twirinde icyorezo cya coronavirus twirinde kugikwirakwiza niba tugifite twirinde kwanduzwa n'abagifite kuko twagiye mu ngendo zitari ngombwa rimwe umuntu yaradusekeje ati uzi yuko iyo bashyizeho guma mu rugo abantu ubwo aribwo bafata icyemezo cyo kuva mu rugo wamubaza ngo kuki wavuye mu rugo ukajya mu ngendo zitari ngombwa ngo yari yagiye kureba ko abantu bubahirijwe amabwiriza yo kuguma mu rugo yari yagiye kureba ko abantu bashoboye kubahiriza amabwiriza yo kuguma mu rugo kwirinda rero ni ingingo nini cyane ni ukwirinda ibintu byose bishobora guhungabanya ubu buzima bwacu harimo n'iki cyorezo kuko kirica nabi cyane kimaze gutwara abantu benshi ku isi mu Rwanda buri munsi kiri gutwara benshi twari tubakeneye na amaboko yo y'abana barwo ari kugenda atakara bikadusigira agahinda n'imibabaro myinshi mu miryango kwirinda ntacyo bitwaye reka tubikore kwirinda ibwirizwa rya muna rya gatandatu rya gatandatu kwirinda rya gatanu rya gatandatu ni uguhumeka umwuka mwiza biragoye kubona umwuka mwiza wo guhumeka muri iyi minsi ahantu henshi haranduye cyane kubera pollution y'ibyo mwana w'umuntu yohereza mu kirere uhereye kuri iyi myuka y'inganda n'izi modoka dutwara amatabi tunywa n'ibindi byose byangiza ikirere bityo umwuka wo guhumeka ukaba mukeya ubu isi yose itunzwe n'amashyamba abiri gusa amashyamba yo muri Congo na Amazone muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika niho hava oxygen igaburira isi yose kubera ko andi mashyamba umwana w'umuntu yayatsembyeho twari dukwiriye gutera ibiti bizana umwuka mwiza ahantu dutuye cyangwa se niba atari twe tuhatuye aho tugiye kuba aho ugiye gukodesha mbere yo gushaka inzu ukabanza gushaka ahantu hari ibiti akaba ariho ujya gukodesha niba ukodesha kugira ngo ubashe kubona umwuka mwiza wo guhumeka umwuka mwiza ubonetse biba byiza ku buzima bwawe bihaha byawe bikinjiza oxygen ihagije amaraso yawe ntiyandure agahora asukuye bikabera byiza impagarike yawe ndetse n'ubugingo budasigaye umwuka mwiza wo guhumeka ibwirizwa rya karindwi ni ikiruhuko wo kabyara ikiruhuko abantu benshi bavuga ko abakire kugira ngo bakire batigeze baruhuka n'umunsi n'umwe zero ibyo ni bibi cyane kuruhira ubusa se bimaze iki byo Imana yaremye ikiruhuko yari izi neza ko umubiri wawe ukeneye kuruhuka ni nayo mpamvu iri zuba rigiye kurenga hakaza umwijima kugira ngo abantu babashe kuryama kiba ikiruhuko cyiza iyo ubasha kuryama hagati y'amasaha atandatu kugera ku munani mu gihe cy'ijoro kugira ngo umubiri ubashe kurekupera kwivura no kwisubiza ibyo uba watakaje hanyuma no gutegura nanone iby'ejo umunsi igitondo gitangaje ubyutse ugiye nanone mu kandi kazi ikiruhuko murumva rero yuko ari ikintu cyiza cyane ngaho rero mukurikize ayo mabwiriza kugira ngo mwimenyereze kubaho neza ubuzima bwa gikene
bwagikene kukuzi neza kutaragera mu bukire bw'umurenge. Kuko wageze mukire bw'umurengera nibwo noneho aho ubona ko udashobora kujegajega kandi twabonye ko hashobora kuza impamvu ibyo bita force majeure bishobora kuza bigahuha rwose ubukire bwawe ariko iza ubwenge nk'ubu nirongera ugatangirira kuri zero bikongera bikaza ikibi ni uko ntabwo waba ufite. Hanyuma ibwirizwa rya munani ni ukwizera no kwiringira Imana aho waba uri hose muri kondisiyo waba urimo zose ugomba kugira ukwizera no kwiringira Imana nk'ukwa Yobu. Yobu bishize byose bimushizeho yaravuze ati navuye mu nda y'isi nambaye ubusa kandi navuye mu nda ya mama nambaye ubusa kandi nzasubira mu nda y'isi ntacyo nambaye. Uwiteka Imana niyo yabimpaye kandi Uwiteka Imana niyo ibintwaye izina rye rihimbazwe. Uranyumvira? Kwiringira no kwizera Imana no mu bihe bibi bigukomereye ugakomeza ukagira kwizera guhamye ntiwigere wivovotera Imana habe n'umunsi n'umwe. Umva ibanga abandi batamenye, wowe uryibikeho mu mutima wawe. Ni nayo mpamvu akenshi amasomo nkunda kubigisha nkunda gukoresha Bibiliya kugira ngo mubashe kubyumva neza, kugira ngo abantu bakijijwe nabo barusheho gukomeza ukwizera n'ukwemera kwabo. Njyewe ubwanjye ubabwira mba nararabye nk'uko umunyezaburi yabyanditse muri Zaburi ya 27 ku murongo wa 13 kugera ku murongo wa 14. Mba nararabye iyo ntizera ko nzareba kugira neza k'Uwiteka mu isi yababaho. Umurongo wa 14 niwo nkubwira nawe ngo utegereze Uwiteka Imana ukomeze umutima wawe uhumure ujye utegereza Uwiteka nibwo uzarambira muri iyi si y'abazima. Ubukene bw'akarande ntabwo ari isezerano, ahubwo iyo umaze kugira ubwenge ugahindukira ukamenya ko ubukene ahubwo ari amahitamo n'ubukire bikaba ari amahitamo, uhitamo neza ikigukwiriye. Kugira imifuka yambaye ubusa birakaze, ni bibi cyane. Ariko nanone kugira umutwe urimo ubusa nabyo birakaze, ni bibi cyane. Hitamo amahitamo yawe, hitamo uyu munsi wa none, uhitemo kubaho ubuzima buciriritse muri uru rugendo rugana ku bukire n'ubukungu butajegajega. Nicyo kintu naguteguriye uyu munsi, nicyo kintu nifuje ko dusangira uyu munsi, haba mu myambarire yawe. Nta mpamvu yo kwambara ibihenze, cyakora ibyo wahisemo kwambara ubigirire isuku, ubitere ipasi, bise neza, ntawe uzaguseka. Kandi naguseka, ni bangahe se mu bazaguseka basanzwe bakugaburira? Ni bangahe bita ku muryango wawe? Ni bangahe bita ku kababaro kawe? Ahubwo byose ni wowe uzahangana nabyo bo bigaramye, haba mu mirire no mu minywere, haba mu migendere, haba mu mikorere, haba mu mitekerereze. Hitamo ibiciriritse,
igihe amafaranga yatangiye kuza nicyo kigorana cyane. Igihe amafaranga yatangiye kuza gerageza ubeho biciriritse. Ntabwo bizabaho gusa, ntabwo bizatuma ubuciriritse gusa, ahubwo uzakomeza kwihutira cyane kuba umukire, kugera aho usiganirwa kugera. Bizoroshya umuvuduko, bizashyiramo imiyaga mu rugendo rworohe kurusha uko rwakomera. Ibintu byose abantu benshi bari muri middle class iyo babonye amafaranga batangira kujyana abana babo kwiga za Green Hills, abandi muri Amerika, abandi Burayi. No, hano naho bariga. Aho ngaho utuye mu gihugu cyawe bariga, hari amashuri yigisha neza kandi aciriritse. Amafaranga yarihira urugo rwose akarihira umwana umwe nayo ntabahagije hu mu ishuri. Ngo ni uko bazamuye umushahara wawe ukava kuri 500 ukajya kuri 900. No, zero. Kuzamura mu ntera, kuzamurwa mu ntera, kongera umushahara ni ikimenyetso, ni amahirwe ugize, ni opportunity ubonye yo kurushaho kwihutira kuba umukire. Ntabwo ahubwo bikwiriye kwihutira kugukenesha kuko wahinduye lifestyle. Ntabwo ari byo. Reka rero ntavuze byinshi kuri uyu munsi mu kiganiro cya none. Mbashimire nanone. Kubera iki? Kubera ko mwibutse gukora subscribe, mugafungura inzogera, mugahitamo ibiganiro byose kariya kabanza. Reka mbashimire ko mwakoze share, mukabikwirakwiza ku bantu b'inshuti zanyu na bagenzi banyu. Uyu munsi twujuje igihe cy'ukwezi nakoze evaluation, ndeba ibiganiro, ndeba na comment, ndeba n'abanyandikiye by'umwihariko. Hanyuma twagize n'abantu bafashe intambwe yindi baza muri consultance y'imishinga yabo bamaze gutegura. Tumaze kugera ku mubare w'abantu 700 bakoze subscribe mu gihe cy'ukwezi kumwe. Ntabwo ari benshi cyane, ariko ni bake beza. OQP, only quality people, nibo dushaka, kuko nibo bazagira umumaro bakajya kugira ibyo bahindura hirya no hino iwabo aho batuye. Ndagushimiye wowe uri quality person, kubera ko umaze kubisangiza abantu barenze 3 cyangwa se 7 cyangwa 10, bakaba nabo baraje, mbona biyongera umunsi ku munsi. Ntabwo ari ku mbaraga zanjye, nta nubwo ari ku bushobozi bwanjye, ahubwo ni umuhati mufite wo gushaka kugira ibyo muhindura kuri iyi si, mu bihugu byanyu, mu miryango yanyu. Hanyuma nanjye rero sinzabatenguha, nzafatanya namwe munsi ku munsi, nzabakusanyiriza ubumenyi hirya no hino, mbuzane dufatanye twihutire kugera aho dusiganira. Reka mbifurize amahoro n'umugisha biva ku Mwami Imana, ibazigame kandi barinde ikibi cyose. Murakabaho, murakarama, kandi mwongere mutangire ku kiganiro cya mbere, musubireyo, kurikizaho icya kabiri, kurikizaho icyo ku wa gatatu, icy'uwa kane, icy'intambwe ya gatanu, icy'intambwe ya gatandatu, n'iyi ya karindwi. Dore hari izindi 8 zisigaye ntaho turagera. Mbifurije kugira umugoroba mwiza abari mu Rwanda no mu Burundi no mu Burasirazuba bwa Congo cyangwa se no muri East Africa yose. Abamaze kuryama, mugira ijoro ryiza, musinzire neza, murara haryana mu yindi mvugo y'Ikinyarwanda. Abo bukeye namwe muramukane akanyamuneza n'amahoro n'imigisha by'Imana.
murakoze tuzasubira ejo nk'iki gihe imana ikomeze ibandindire ari nako mubisangiza abandi benshi ciao ciao.